Hehehehe, nongeye nagarutse, ye nongeye nagarutse. Bakunzi ba Samwe Comedy 250, ikaze rwose pe. Nawe ugifungura aka kanya, irebere Samweli Comedy 250. Ariko reka mbanze mbabwire, buriya ku bantu dukoresha Facebook, ku bantu dukoresha Facebook rwose, Instagram, WhatsApp, YouTube, YouTube akarusho na TikTok, YouTube, YouTube na TikTok, ndabafasha neza ibintu bikajya mu buryo. Ufite urubuga utarahembesha, ako kaba ari agahombo rwose. Ni gute ugira urubuga utarahembeshaho? Wakagombye kuba uhembesha cyane cyane nk'ubu ngubu. Muri aka kanya ndabereka icyo bita YouTube. YouTube, ugomba kugira urubuga ruhembesheje. Nanone ugomba kuba ufite Facebook. Nabura urashaka kongera ama like, kongera ama like. TikTok, ufite TikTok utarongerera aba followers, tugane tugufashe. Nkwibutsa, niba utarakora subscribers kuri iyi channel yacu, ni ngombwa kugira ngo ubikore. Mubikore, mwandike muri comment, mukore like kugira tubone ko mudukurikiye. Turabakunda cyane, niyo mpamvu mba ngira ngo mbageze ibintu biryoshye. Waba uri umuntu udashaka, ni ukuvuga ngo twebwe dukora ibintu turi sure neza kubikora. Ngomba kubereka inzira ku nzira, step by step. Niyo mpamvu rwose igihe mba ngomba kubereka ibintu ndi sure neza kubikora. Nkwibutsa, ni Samuel Comedy ukomeje gukurikirana, ndabakunda cyane. Ni ukuvuga ngo mbabwije ukuri ko urumva Samuel Comedy 250 niyo chaîne yonyine ibamo ibintu byiza gusa. Ndabakunda, nicyo kintu cya mbere mbanje kubabwira. Ndabakunda, mukore subscribers tubone ko mudukurikiye, dufite ibintu byiza. Dufite ibintu byiza biryoshye, ariko ikintu cya mbere ndakubwiye ngo niba utarakora subscribers, iki ni cyo gihe cyiza cyo kujya uyikora. Iki ni cyo gihe cyiza cyo kujya uyikore. Nkwibutsa ko tuzamura impano z'abantu zigiye zitandukanye, haba abashaka gukina filime turazizamura cyane. Ku bantu bafite imbuga nkoranyambaga, mwaduhamagara kuri 0782791312, mukadufasha tukabafasha. Tugane tugufashe. Ni ukuvuga ngo muranyihanganiraho gatoya. Biba ikoranabuhanga riratenguhana. Ku bantu bashaka kubetinga, oyo bet your home football prediction, ngo namwe turabafasha. Ku bantu mushaka kubetinga rwose.